nakoze accident ikomeye ya moto ikomeye cyane ku buryo namaze amezi abiri arenga mu bitaro ndwaye. Sorry bas. Icyo gihe n'ubu sindakira neza, sinzi niba njya mbibona sindakira neza n'ubu ndakivuza. Icyo gihe nari mfite umuntu numva ko ari wa muntu wankorera buri kintu cyose kabisa, wa muntu uba wizeye ubona ko ari neza nta kibazo. Uyo muntu icyo gihe nkora accident ni mu bantu ba mbere nabashe kuvuga ngo bahamagare. Baramuhamagaye avuga ko wenda mu minota itarenze 5 aza kuba bagezeho. Icyo gihe ngene nari meze nabi byatari n'abantu bafashe phone barambaza turahamagara nde wenda tuvuge ko wagize accident. Niyo muntu wa mbere natekereje niyo bahamagara. Ariko byumve ko mu bantu natekereza ntanahamagaye nibo bangezeho ubwa mbere. Abo ntahamagaye baba nuje gusanga baraho babandi nyene wita ngo nabarara. Seriously nje magaciro umuntu ko yaba ari kose. Mfite ibintu byinshi ntagenderamo wenda nubwo ndi umuhanzi, mfite ibintu byinshi ntakunda. Mu magambo make wanashima nakabari nge sindanagakunda pe. Nge ikirori ahantu kiba kiri ni home kabisa. Nge n'abantu kenshi ntumira ni mu rugo na brochette mu rugo, sinzi nge sinyakunda no kubwira umuntu ngo tujye mu kabari. Ariko byumve nuriya muntu ukunda bya bintu nge ntakunda muha agaciro kuko bivanye na ryasomo ry'ubuzima nagize. Narinze ngera mu bitaro atarangira. Narinze mva mu bitaro atarangira. Wowe wari wizeye. That's it. Kugeza n'uyu munsi sagazaho muwapi kagusanze mu rugo cyo nanunguye mu masengre abuze gato usanga umuntu yaboneze yifuza akajampa hasa abonuje tu Kalisi. Church Burundi niho natangiye kwigira. Buriya iyo wiga ikintu wowe usanze ufite muri wowe nk'impano ntago bikuvuna cyane. Umuntu yanyigishije yaje inshuro ebyiri. Yaje ijya mbere aranyereka slow ni gucya, funk ni gucya. Kuvuga bye my baby, I don't wanna let you go. Usinifuza kuvuga bye, oh baby, I don't wanna let you go. Wow. Bari mfite long story nigeze nkubwira yasko. Nabaye henshi gusa right now wenda tuye. Alinipa chochote nataka, alinipa melody mpaka najikuta. Kora mbyumvira kure muri mind, sinjya mvuga stop ya bana jowe ewe. DeFlem 24 TV lights your way. Follow your dream. It's on YouTube. Tubahaye ikaze twongeye kubashimira abakunzi ba DeFlem 24 TV. Mbere na mbere ndashimira abafashe umwanya wabo bagakora subscribe, nawe ufata umwanya wawe ukareba ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ndabizi ko hari abakunzi bacu benshi bagiye batandukanye, ni nayo mpamvu mutuma umunsi ku munsi dushaka ibigomba kubashimisha. TV ni DeFlem 24 TV, ikiganiro ni The Lightness, mugezweho nanjye Victor. Uyu munsi rero hari ahantu agiye ngwa umuntu hejuru n'umu videographer, n'umu designer, n'umu artiste muri rusange. Yatinze mu kanyanze mwegere hanyuma atangire atwibwira, hanyuma atubwire ibyo akora, ndetse ni n'umusore ufite ibitekerezo bigiye bitandukanye araza kubaganiriza. Nizere ko muri rusa kuryoherwa n'ikiganiro. Ikiganiro ni mu kanya. Bibutsa gukora like, share and comment, subscribe utayibagiwe kugira ngo ukomeze kunogerwa n'ibiganiro byiza byacu tubagezaho umunsi ku munsi. Bibutsa ko ngiye bagezaho ikiganiro ni Victor. Nahamukanya rero, ikiganiro ni The Lightness. Tubahaye ikaze
twongeye kubashimira abakunzi ba Deflame 24 TV, gushimira wowe by'umwihariko wahisemo kuba wakora subscribe kuri Deflame 24 TV. Ni TV yita ku bajene cyane cyane bashaka gutera imbere, bashaka kugira aho bava, bashaka kujya naho bagera. Ndagushimiye rero wahisemo kuba wakora subscribe, ukaba unakora like, share and comment. Nimba uri mushaka ku kiganiro cyacu The Lightness, ngewe cyogezaho ni Victor. Imbere yanyu nkuko mubireba hari umusore siswaga ariho noneho je biri kundenga kabisa. Reka tumwakire mu kiganiro ni The Lightness, agiye guhesha umugisha TV yacu uyu munsi. Turakwakiriye. Swaga na swaga za home. Swaga za home wapi? Kagusanze mu rugo. Cyo nanunguye mu masengre. Nabuze gato sanga umuntu yabunurize yifuza akajampa hasa abunuje tu. Kalisa. Watangiye yibwira abadukurikiye. Okay. Nitwa Dedino Kinubi. Yeah. Niyo mazina nkoresha on my YouTube channel. So ndirimba injyana ya Afro music. Yeah, muri general ni Afro music, but injyana zose tu, mu njyana zose narimba ariko ndakunda Afrobeat cyane. Dedino Kinubi ni muntu ki? Ni muntu ki? Yatangiye umuziki gute? Dedino Kinubi natwibwire muri rusange ni muntu ki wese. This is a long story, bro. Music, urebye the video ishizeho ejo bundi ebyiri, ni imwe imazeho kwezi n'iminsi, indi imazeho 2 weeks. So sinavuga ngo nibwo nari ntangiye music ni long time nayitangiye ndi umwana muto, ariko ntabwo wavuga ngo nakora nko mu buryo ndi gukoramo ubu, nkaho mbikora nk'ubikuye mu mutima as nyene nka business cyangwa wenda nk'umuhanzi nyine. Natangiye ndi umwana muto cyane. Ndibuka muri family yacu mfite bakuru banje babiri b'abahungu, abandi n'aba sister nyene. Mukuru wanje mukuru niwe hari tugoma two mu dukopo yakunda gukubita fuga amashashi dobo za mere wari hafi no kwicana zifumura kira kintu cyo musa yafunga yishashi ngo nikiki ibintu bya gutyo. Twara abana bato nari mfite imyaka nka 12, munacambara ya myenda nyene utambuka inyuma igatanga foto. Ntabwo byari byoroshye. Tukajya ahantu mu rugo nakuriye. Nakuriye Burundi. Niho nakuriye. Aho nakuriye imbere y'umuryango neza hari akabari. Aho ngaho rero twafata mu rupangi wacu tukabyegereza tukabikubita tubyina iki niki. Abasaza babyumva bahaza agacupa bakavuga ati ibintu ni fresh. So umusaza umwe niwe yigeze kuza arabireba aravuga ati ise abana ko hari impano runaka bafite, ngo wabafasha something like this. Nibwo yaje aratubwira ati muze ku kabari, ati mucurange munabyine, barabakubita agaceri. Tubyimba bya bigoma tujyayo. Ariko just I remember icyo gihe hari umusaza yaje ubwa mbere, njye yaje ashirira amafaranga mu mufuka. Nambaye agashati ka uniform ntago nazabyibagirwa. Ayashiramo kwera kari karacitsa go hasi atora. Sasa rero uyu musaza niwe muntu yabashe kuba nka manager wacu. Muri ibyo bintu we nawe wenda nta nyungu yarabifitemo, usibye ariko kumvura umwana ufite imyaka 12 umva arashize imyaka igeze muri 10 ni myinshi cyane. Icyo gihe ukabasha kuba mwakora nko mu cyumweru umwe tuyagabanya amafaranga, hakabasha kuvamo buri wese akabona nka 15k cyangwa 20k. Amafaranga bari menshi mu cyumweru kimwe. So icyo gihe rero tukabyina baza baduhereza ibiceri, bo bishimiye bayamushyira mu mufuka, ariko nta numwe yari afite uburenganzira bwo guhita yajyana. Twayashyira muri case as team
birangiye nyuma tukagabana. So iyo niyo ntango y'ibijyanye na music. Aho ngaho niho twagiye gutangirira tubikora, twabyina tunaririmbaga. Ariko rero nyuma nibwo natangiye kujya muri churches, mu ma churches atandukanye. Nabwo natangiye ndumu drama, nakina drums kubera grand frère wawe. Kubera grand frère wanjye nawe yatumye mbikunda. Nawe yararirimbaga ariko n'ibya kera nyene bigera harabihagarika. Ndibuka icyo gihe hari ahantu hambere natangiriye muri church imwe bita Restoration Church Burundi. Niho natangiye kwigira. Buriya iyo wiga ikintu wowe usanze ufite muri wowe nk'impano ntago bikuvuna cyane. Umuntu yanyigishije yaje inshuro ebyiri. Yaje ijya mbere aranyereka slow ni gutya, funk ni gutya, yagarutse. Ibisigaye ninjye wishakiye buri gihe ngendayo baza bansangayo. Yanyigishije icyo gihe ashaka kugenda mu zindi church nyine ko atazagaruka. Yahise anagenda icyo gihe nagira gutera imbere gutyo. Navuga ngo shortcut zo mu muziki zimwe na zimwe nibwo natangiye kuzinjiramo. Mu dushortcut tumwe na tumwe atari cya kintu bavuga ngo kiri buhite kikugeza kuri hahantu wowe ushaka. Nibwo natangiye kujya mu tuntu tumwe na tumwe. Ni nabwo natangiye gukora ibintu rero bijyanye na lighting. Ndabyibuka ko nabyo nabitangiriye ahantu muri church. Okay. Kora lighting. Nyuma bija kugeraho mbona akazi, mbikora nk'akazi. N'ibitaramo byinshi byagiye bi Burundi ninjye wagukorayo, nibi bya kitaramo cha Diamond yakoze ubwa mbere Burundi, yari Kiba. Ninjye wari kuri lighting yaho. So bigeraho rero mpitamo kubikora nk'akazi nayo ntangira kubyikorera. Uwo niwe Dadino Kinoi. Wenda reka tukure wenda nk'abantu mu rujijo umuziki wawe muri rusange akantu gatoya. Ariko sinakantu gato abantu bawe bakinije ijwi ryawe. Ryajwi ryawe nyine by'umwimerere. Ngiye numva indirimbo yawe bwa mbere. Naravuze ati wow. Navuze ati ntago nashyizeho comment. Ujye umubwira ati kuye cyo udashyiraho comment niki. Ariko bon nabonye ko hari impano ikwihishemo. Impano rero ikwihishemo. Nahisemo ngo tuganire. Hari bagenzi bawe bafite impano nk'iyawe umva bakitinya. Niyo mpamvu ikiganiro cyacu ni The Lightness, no kumurikira bagenzi bacu bumva ko ibintu ari by'abantu bo hejuru cyane kandi ntabwo ari ibintu birenze cyane. Ijwi ryawe. So mfite indirimbo 5 ariko izimaze kujya on YouTube channel ebyiri. Hari zitarasohoka. Hari nk'imwe twakoranye na Papa Cyangwe isa nkaho yo yasohotse ku ma FM habayemo akabazo gato nyine kuko abantu twakorana tutabyumvikanyeho neza barahubuka barayitanga. Nayo navuga ko isa nkaho iri hanze itari hanze kuko iyo ngiye kuyikorera video yayo ikuvuga ngo ubwo nkunda nibafata ngaho bihorere badga uri ngombwa pede urabikwiye. Wow. Abakunzi ba Deframe 24 TV rero murumva ko tutabazaniye umusore utameze neza mu muziki ahubwo ameze neza. Courage bro, courage kabisa. Hari indirimbo washyizeho bwa mbere lyrics kuri YouTube channel yanjye. Ndibaza ko abantu baba bayitegereje ari benshi ko iri mu ndirimbo zatumye ufata izina rikomeye cyane. Kantu gatoya. Amagi ndabizi aho yariye. Indirimbo irava ngo sinifuza kuvuga bye my baby, I don't wanna let you go. Sinifuza kuvuga bye, oh baby,
I don't wanna let you go. Wow. Umuziki wawe urumva ko atari umuziki mubi, ubona uyu munsi umaze kukugeza kuki? Ndabizi uracyari gutangira, hari imvune zirimo, ariko burya imvune iyo ugenda uca mu mvune zigiye zitandukanye umunsi ku munsi, nako uba ugenda wakimiratinga experience, kubana n'abantu, kumenya gushakisha ibintu byawe ukabishyira kuri gahunda. Ntabwo ushobora kumbwira wenda ko byakugejeje kuri asset runaka, sibyo? Ariko hari ikintu umaze kubona ko bishobora kuzakugezaho mu gihe kizaza kiri imbere. Ahubwo banyitege. Banyitege kabisa. Umva icyo nzi cyo umva agiye kugurumana. Agiye kugurumana kabisa. Kano kanya sinavuga ngo bijyanye no kuririmba hari ahantu biri kungeza, ahubwo gusa music ni ifite ari kungeza bivanye n'aka kazi ndi gukora, kuko byose biri close muri music nyene niyo bifungiye. Bifite aho bimaze kungeza, bifite aho bimaze kungeza, ariko kubijyanye no kuririmba nibwo ngitangira. Maze gupostinga 2 songs zonyene, niyo ya Bye, akabaho n'indi yitwa Piano Woman. Piano Woman, kuri Piano Woman akantu gato iri gutwika hano hanze. Kuri Piano Woman akantu gato ndashaka kubazaho n'ibibazo nka bibiri. Piano Woman, let's go. To sing all. Yes. Okay, ndumvugiye kumbaza ikibazo kuri Piano Woman. Ndaza kukubaza wo mu nyuma. Kuri Piano Woman. Piano Woman iravuga ati hey buddy, mfite long story nigeze nkubwira yasko, nabaye henshi gusa right now ndatuye, alinipa chochote nataka, alinipa melody mpaka najikuta kora mbyumvira kure muri mind, sinjya mvuga stop ya bana jowe ewe. Cyakora. Piano Woman. Nagiye kuri YouTube ukandika Piano Woman the Dino Kinobi. Na kabisa uyibona. Iraza gukora umuti. Gucuranga piano hariya pola. Kabisa. Mujye kuri YouTube channel ya The Dino Kinobi, mubashe gukora share, like and subscribe. Urabona ko ibikorwa bye birivugira. Ntabwo twavuga ko umunsi ku munsi mubona ko uyu musore adakora. Abakunzi barabizi, ariko niyo mpamvu ngiye nshaka kumaza ibibazo bibiri kuri Piano Woman. Why Piano Woman? Piano Woman. Just you need to know the meaning. Yeah. Piano Woman. Piano Woman hako biranumvikana. Biri sobanuye ubwabyo. It's a Piano Woman only. Nyine byagenze gute umusaza? Umuntu nyine acuranga akantu usanga ashobora kuba ari n'umuturanyi afite agapiano agakoraho nyine. Anyway, Piano Woman ni impression yava ku muntu twakundanaga. Niwe muntu kabisa yabinkorera kabisa. Tacinga nyine hamwe wumvaga sound kayo wumva karimo karaza neza kukumva gusa tu. Nyuma yuko usohoye indirimbo yawe ari ya kabiri Piano Woman, feedback ni iyihe? Uri kubona biri kuguha icyizere ki ku muziki wawe? Okay, ikintu kihari maze kubona, ndi kubona abafana nyine iyo ukoze igikorwa kikaba kibi cyangwa kikaba cyiza, hari ibintu udashyiramo imbaraga byikora pe. Njye ndashima Imana kabisa, kandi no kubafana ebana big up, kandi ebana thank you so much. Kubagiye ba likinga, kubagiye ba sharinga, no kubarebye nanone kureba byonyine gusa nabyo ebana ndabashimiye by'umwihariko. Nabafite kabisa ebana ntano nabasha kugera tu na hamwe kabisa. Reka tugaruke ku bindi bikorwa bya munsi ku munsi ugenda ukora.
muzi ukora design, every design nimo murebe aririmba muri ijwi ryiza mureba ahangaha no kuri design ubundi ngiye kuri telefone yana kwisi DJ design kwa kariko kantu nkuzi like ni gutufatanya design ibintu bifata umwanya ugafatanya lighting ugafatanya n'umuziki n'ibindi bintu ku ruhande ugenda ukora. Okay, is it easy? Bon, sinzi niba byaba biri easy cyangwa biri hard, ariko icyo nzi cyo nuko byose urabikora kandi bikagenda neza nta muntu mushwanye nawe witeranyijeho. Design, graphic design n'uyu munsi ndayikora, mfite n'ibigo bimwe na bimwe nkorana nabyo byanyize nyine bikanyera nako kazi tu. Then ibijyanye na design hari uburyo navuga ngo runaka sa nk'uwabihinduyemo akantu gatoya cyane nabyinjijemo kandi kantu ari nako kantu navuga ngo kaba kari kumfasha kugira aho ngeze mu kwikorera imiziki yanjye, kuko mu miziki yanjye nta support n'imwe mfite, nta muntu ufasha n'umwe usibye umuntu dukorana nyene mu gushutinga mu gukora video, niyo muntu ufite dukorana abikora nawe yitanga n'ubushake, bamwita Hardware. Hardware ni umuhanga kabisa, nzi bamwitege nawe ku miriro yagiye gusohora y'ama video kabisa ke yasa neza arimo n'ubuhanga, bamwitege kabisa. Hari abantu ejo bundi tugiye kuzabura kabisa, ngitangaje icyo kijyo nitangaza, hari abantu bagiye kubura bababure neza, bababure kabisa. Big up kabisa uri hose. Nawe kabisa ari mu bantu bari kumvangira amarange, so nico ariko ndavuga rero ko nta support nimwe mfite, ubushobozi bwo gukora video, ama dépenses, kwishura ababyinnyi, kwishura ama location n'ibiki byose biba bikenewe ni byinshi cyane, bisabwa place kuyitegura, ibiki byinshi cyane byose ni mu bushobozi buke bwanjye mfite, nta support nimwe mfite iva ku ruhande. So bigaragara rero ko icyo kintu gifite aho kiri kugeza, na akazi ko gukora ibintu by'ama stage design no gukora ni design muri general, ama design, ama stage design, cyangwa umuntu ahagiye guperformingira nka video agiye gukora, kuhategura niba ari nka concept wenda no kubitaramo bitakirimo birakorwa, kuhategura hakaba hameze fresh. Ngiye shora gukoresha ibikoresho byanjye ntacyo nkodesheje ntawe niye, byose ugakombina nkabikora pe bikamera neza. Yaba yari concert, yaba ari umuntu ugiye gushutinga video, nkamukorera background nziza, nkamukorera video nziza ikeye nka video nkiriya nasohoye ejo bundi, sukwiyemera ariko kibura ariko wakoze yavuga ko wakoze rero ibyo navuga ngo nibyo bintu ndi gushiramo imbaraga by'umwihariko. Ibintu bijyanye na lighting nabyo ndi kubishyiramo imbaraga, nkaho byose biza bikahuriramo muri icyo kintu kimwe cya stage design, cyangwa gutegura ahantu umuntu agiye gukorera video, cyangwa gukora videos z'abantu, kuko niriya video yanjye ibikoresho byakozemo, yaba lighting, ama background, preparation zose zabayemo hariya zavuye mu maboko ya Dedino. That's Piano Woman. Niyabaye lighten by Dedino Kinoi. Ni indirimbo yakozemo light, yakozemo audio na design. Audio ntago ari njye wayikoreye, audio mfite ubundi muntu witwa Festboy. Festboy bakorera baramuzi. Uramuzi? Ndamuzi. Niwe wankoreye audio, bakorera muri Golden Empire. Bakorera igikondo kuri Mereze ya kabiri, nabo kabisa peace up. Big up. Bari gukora imiti, nabo bari kuyivanga, bari genda bamubita ibintu by'ibigoma biremereye. Hari n'ikindi giye kuza bakitege kabisa, bakitege kiremereye byatari. Nabo bari mu bantu navuga ko nabo turi gukorana neza cyane. Let's still turn to your experience by comparing the music from Burundi and the music from Rwanda. You have two experience. Sibyo? Ni gute wa duseparatingira umuziki w'abanyarwanda ndetse n'abarundi. Sibyo? Ni umuziki ujya guhura ariko hari itandukaniro. Ni rihe?
njye ikintu nemeza neza i Burundi hari abahanga benshi cyane bazi umuziki icyo cyo nanagihana barahari benshi cyane gusa ndabizi ko n'uyu munsi niba ari ikintu bakirwana nacyo nicyo kintu buriya umuziki ndundi sinzi ikintu kiwuzibira kugira ngo ubashe gutera imbere muri iyi minsi usibye ko mona muri iyi minsi hari ama video amwe ari gukorwa n'indirimbo zimwe na zimwe zisa nkaho ziri gukundwa ziri kuba nziza nanone ariko umuziki nyarwanda uri hejuru wenda ngiye ikintu mbitekerezaho n'iki kimwe the Rwandan bafite ikintu kimwe bafite guverinoma ishigikira buri kintu cyose cy'urubyiruko ariko i Burundi ntabwo ari uko bimeze i Burundi bo ni kurwana nyine n'ibijyanye n'ibiraho hafi nyine bibareba tu so rero kugira ngo umuziki uzatere imbere government itabigizemo uruhare biba bitoroshe bigoye so for example urebye hano nka leta y'u Rwanda yasinye amasezerano yo kuba YouTube channel yakorana n'umuhanzi wa hano mu Rwanda bakabasha kumwishyura ku buryo akoze YouTube channel ibaye monetize basha kumwishyura bitanyuze ku ruhande ariko uyu munsi Burundi baracarwana n'icyo kintu ntabwo kirashoboka si kuvuga ngo wenda ngo nuko babishatse birabananira nta bushake bigeze babigira mugira ngo babashe gukora icyo kintu amasezerano ngo bayasinye ndabizi benshi bahemberwa hano benshi nibo bahemberwa so urumva rero kugira ngo umuziki ubashe suko badashoboye barashoboye ahubwo abenshi bafite ubukene barakinye nyene bo wenda sivuze ngo ni bwa bukene bwo vuga ngo muri bamunakene gufashwa ahubwo ndi kuvuga ubushobozi bwo kuba bakora ibintu byiza kugira ngo bibashe gukundwa bigere kure cyane buba buke kubera umuziki barawuspendingamo batari kwinjiza nicyo kibazo kihari cyanywa kikabaca n'intege reka tugaruke kuri experience y'abantu bakuru bafite ku muziki hari mindset iri ku bantu bakuru wenda bafite ku muziki itari nziza umva ko umuntu yagiye mu muziki yaretse ishuri yabaye kirara babona nkuko wemereye swags zawe akahita avuga ati kiriya ni kirara iyo mind nicyo wayivugaho muri rusange kugira ngo ubohore wa mubyeyi wabyumvaga nabi sibyo akaba yabuza n'umwana we ufite talent yo kuba ya develop music yiwe hari ikintu kimwe wenda nanahita ngenderaho ngira inama ababyeyi cyane cyane bamwe na bamwe umuntu kuba ari mu muziki ntago aba ari umurara so buriya ibintu biragabuye ikintu kiranga umusirikare nuko aba yambaye teni ikintu kiranga nk'indaya kugira ngo babone ko ari indaya nuko yambara twa twenda nyine turi bizarre ikintu cyaranga nk'umukozi wa banki cyatuma wenda ngenda nko muri banki nkamwizera nubwo ntamusanga muri gishe gusa akambwira ati nagufasha iki nkavuga ati nzanye nka miliyoni 200 hano nje kuzibika ati zana nkwakira namwizera ko mbona yambaye uniform so buri muntu wese abagira ikintu kimugaragaza nta kuntu wavuga ngo uri umuhanzi ufite imyitwarire ibiri normal niko nabyita utari umuhanzi wenda simvuze ko kuba umuhanzi cyangwa kuba umustar kwari kumwita urumogi iki ariko icyo nzi cyo nuko kuba umustar ni wa muntu akora cya kintu yumva kwanza binakubohora mu mutwe ubu uri wa muntu ufungutse ukora ikintu kucyumva nyene ukumva ugishaka kuko uzi ko nta muntu nyene uri buku nuwagira icyo bivugaho nyene ni wa muntu nyene hari abantu burega abantu twese ntako tuba twumvikana cyangwa tuba dukunda ibintu bimwe so umustar hari umuntu ureba gutya ukabasha kuvuga ati ya muntu
nubwo yaba ataririmba cyangwa nubwo yaba atari umucuranzi hari ikintu runaka afite muri music cyangwa kimuhuza nabyo tubivanye n'ukuntu ureba umuntu. So rero ntabwo wagira look yo kumva ngo uri umustar ukagira look iri nomo, ugomba kugira look y'umwihariko, ya look ishobora no gutuma yatira abafana bawe kuko buriya hari umuntu ashobora kunkunda bivanye sinzi wenda niba ari aka gatatu mfite hano, aka gatatu sinzi wenda no reka tukarebe neza reka tukarebe neza ariko rero gukunda nyene nka tatu ashobora gukunda iri hano gabisa, ashobora gukunda ibizatsi, so abantu bakunda ibintu rero bitandukanye. So rero niyo mpamvu umuntu agomba gukora ibintu bishobora kwatira abantu kugira ngo wenda basi nubwo ushobora kuba utaririmba injyana akunda basi kibura akunda ukuvuga akunda imyitwarire yawe, basi kibura akunda ikintu kimwe kiri kuri wowe, ibintu bya gutyo nicyo cyitwa umuntu bita umustar. Bifra yotse kubivugaho ngo umuhanzi ubundi agomba kuba atandukanye n'undi muntu. Kubera iki? Kubera iki umuhanzi agomba kuba atandukanye n'undi muntu? Kubera ko artiste wenda artist ari undi muntu w'igitangaza, ari nyenyeri, ari no sigitangaza ngo urugero ruri hafi. Uyu munsi umuntu wenda mvuge umuntu usanzwe muri general, umuntu wari wese usanzwe uri hano hafi wenda w'umuturanyi wari wese araho akora wenda nkomeze muri banke nyene, aragiye muri banke aratashe mu buzima busanzwe nibyo nyene nta bindi kujya ku isoko guhaha ibintu bya gutyo. Abo bihura niba abandi baziranye bite cyaho, ariko kuba umustar uba ikintu cya mbere no guhora urebwa n'abantu benshi wowe utazi ariko bo bakuzi nkaho wagira ngo mubura buri munsi, hanyuma ukanabespira noneho. Ariko wa muntu nyene usanzwe byukira kuri banke guhahira abana biki bisanzwe ari ubwo buzima yiberamo gusa no kugenda gahura na benshi cyane ntibanabone ko banahuye, urumva akageri yajya umuntu wenyine abasha kumenya ko babashije guhura cyangwa abantu babashije guhura nawe bakabimenya ati twahuye na runaka nuko basanzwe bamuzi. Ariko iyo uri umustar aho unyura hose uvuga ngo runaka namubonye kandi uwo muntu utigeze umubona. Niyo mpamvu rero buri gihe hari imyitwarire ugomba kuba ufite buri gihe buri kanya. Bibutsa ko ikiganiro ni The Lightness, turi kumwe na Dedino Kinubi. Mbibutsa gukora like, share, subscribe ku biganiro byacu. Nimba uri mushyashya, ikiganiro ni The Lightness, aho tugomba umunsi ku munsi kubakorera ibishoboka kugira ngo tubazanire abanyempano bagiye batandukanye nka Dedino Kinubi. Dedino Kinubi rero turacyari kumwe. Reka twinjire mu gice cy'utuntu dusekeje kuri wowe kubera ko akenshi nimba uri umu artist sibyo, hari akantu kadasanzwe by'umwihariko kuri wowe sibyo. Ushobora gusanga arikundira nk'ibitoki ibitoki ubundi ngo bazi ko ari indyo y'abagore, ariko hari utuntu nka dutatu dusekeje kuri wowe. Ni mutuwe Shuribye nta kirenze nyine kwira nk'iby'abandi nyene tu rebye nta kidasanzwe usibye kwikundira agasalade nyine na twa tuntu dusanzwe turaho tu gusa niba ikintu nkunda cyane ndakunda salade. Ko ni kamwe ka kabiri murangwepa datuma reka twinjire ntacyo bitwaye. Na ka brochette woza amenyo. Ikintu cyakubayeho kimwe kibi kuva watangira no career music, impamvu mbaza kimwe nuko intego y'ikiganiro ntago ari ukubaza ibintu bibi, ni ukubaza ibintu umuntu yaciyemo kugira ngo bigire bifasha nawe ukiri muri ya nzira yo kuzamuka, hanyuma nawe wabiciyemo mu experience nk'umuntu wabiciyemo. Ikintu kimwe kibi na bitatu byakubayeho byiza kuva watangira career y'umuziki. Urashyiramo kimwe kibi imvune z'abahanzi. Umve icyo kintu, ariko buriya abantu benshi ntabwo bagiha agaciro kumva ngo imvune z'abahanzi. Bumva abantu benshi bakivuga gutyo cyangwa abastar batandukanye.
imvune zibamo wenda nta muntu wapfa kuza benshi babona video igiye hanze hari ikeye imeze neza nubwo yabitameze neza batazi imvune bisaba uzi ko wenda ngoye nk'urugero iyo ukora umuziki ugira producer wawe ugukorera ukavuga ati arazwi n'iyumure ariko uzi ko ashobora kuba ari gukorera nk'indirimbo ugasanga mufite nka urgence yo gukora ikintu nk'ejo bukeye ukamubura neza uya usanga indirimbo yawe irangiye ikozweho nk'abantu 4-6 wirutse ukaja gusanga wenda ni ibintu byarangije no kwishurwa ariko ugasanga birangiye wishyuye n'andi mafaranga kugira ngo ico kintu cyawe kigende uko ubishaka ikindi kintu hari ibintu cyane cyane by'abahanzi bamwe na bamwe byo gusanga nyine kumenyekana cyangwa kuba umustar ntabwo bisobanura ko ari kwiyemera ku bandi cyangwa wenda kugaragaza kurenze cyangwa kugaragaza ko udakwiye guha agaciro abandi buriya hari n'indi mvune ihaba kuba wakorana video n'umuntu sibyo no sorry audio umuntu mugakorana audio yarangiza hageze kuri shooting ukamuhamagara ukumva atangiye kubwira ibindi bintu birebire wishyuye ahantu muri gukorere papa cyangwe wamaze boss ntago ari we pe kowe nta n'ikibazo na gito dufitanye bikaba ngombwa ko n'ikintu mwakoranye ugikansoringa ku buryo ugikansoringa ukanagisiba ninda bigukoza umusa ko numva byakubabaje ntago ndi hano wenda bagira mu byutsi ibintu je sinyangira beef yararangiye naranamubabariye papa cyangwa nta kibazo dufitanye kabisa hari n'umuzigo vuba nibusohoke vuba kabisa twakoranye ariko kimwe gusa imvune zirahaba nyinshi zirahaba cyane nyinshi cyane byumve haba muri audio haba muri video bikaba insazi tugana ku musozo rero w'ikiganiro ndabizi nawe uri mu tuntu twinshi ushaka kugira ngo nawe utere imbere isomo ry'ubuzima ni ibibazo bitanu ndakubaza abatumirwa bacu umunsi ku munsi kuri The Flame 24 TV icyambere akenshi cyakiri umuco nyarwanda so ndakubaza mu muco w'ikirundi cyangwa ikinyarwanda nta kibazo kabisa y'abantu mu rundi mu Rwanda hari wenda dusangize nk'umuco w'abarundi umukobwa umugore baba batandukaniye hehe bitwaye ayo mazina kuko hari akantu nigize kuba ndi kumwe n'umuntu dutera debate sibyo aravuga umwigeme n'umugore ngo umutambukanye ibintu nk'ibyo dusobanuriyeho gato kigize gute ukuntu babita amazina yabo umukobwa bamwita gute umugore bamwita gute ni umwigeme nyine ni kwa kuntu uja gusanga akora amazina y'icyubahiro bahereza abagore atandukanye n'ay'abakobwa wenda iyo bavuze ngo umwigeme ni umukobwa nyine uba wiyubashe ufite indero ucubaha ababyeyi wa muntu nyine ugifite umuco n'akaranga bajya wenda ku mutambukanyi ni umudamu nawe nanone umugore w'umuntu wubashywe so ariko nanone kuvuga umugore naho kiravugika kuvuga umukobwa kiravugika sakwe bahita bavuga gute hano ni ruze ni mu kirundi ni ruze ni mu kirundi batavuga ngo soma ngaho soma sogokuru aryoha boze aragatsinda yaboze wapi ewe umva ubundi mu kinyarwanda aba ari twatugani tugufi nitwo twita ibisakuzo yavuze ngo sogokuru aryoha boze baba bashatse kuvuga umuneke umuneke ko akunda uba umeze neza atangiye kubora urazi ko ariko utangira kuryoha
byoroshye Eh. yo gusakuza niba ari gusakuza ni danje Danje. reka twinjire wenda ku buzima bwawe bwite bwihariye. Hari umuntu uri kukubona imbere ya kamera za The Flame 24 TV n'amatatu tatu kuri wowe zisobanuye iki, ziguha iyihe motivation, kuko hariho abazifata bigiye bitandukanye. Okay. Ku kintu kijyanye na tatu ntabwo ari ikintu wavuga ngo umuntu akora avuga ngo ngo mbonyure umuntu afite tatu wenda simbizi apana ibijyanye n'iby'abandi nyine, si ikintu wavuga ngo ngo mbonye kiriya kintu kuri umuntu runaka ngo reka nanjye mpite ngikora. Tatu nje up my side nk'izi tatu mfite tatu zigeze muri 3 nini mfite ibihe byo kuzishyiramo nka tatu ya hano no it's like a baza kuyitwereka ariko baza kuyitwereka so buriya njye kenshi shiraho tatu iyo hari ikintu cyandakaje bikarenza amasaha 5 nkirakaye. Bundi bwo mu buzima nta kintu kibaho ngiye cyandakaza gatuma mara ayo masaha ngakaye, ariko nanone hari igihe bibaho rero iya mbere nashizeho iyi nari mfite ikintu cyandakaje usibye amasaha 5 kiramara hafi nk'iminsi 2 icyo gihe rero niba ari ikintu uburibwe bwa bundi ngewe mba nshaka nyine shyiraho mashine hano kabisa ibibabaza ubwo buribwe nkabwumva niyo hari umuntu wari wambabaje the same n'iyingiye n'abakobwa n'umuntu n'abakobwa n'umuntu uhumeka umuntu ukobwa. reka Ikibazo cyane cya gatatu rero zibyo ako nibutsa abakunzi ba The Flame 24 TV mujye kuri YouTube channel ya Dedino Kinubi, mukore subscribe, share, like and comment, muraza kubona ibikorwa bye bigiye bitandukanye, hanyuma mubashe kumuteza nawe imbere, abashe kugira ava, abashe kujya nahajya. Mbibutsa ikiganiro ni The Lightness. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti isomo ry'ubuzima. Isomo ry'ubuzima wasangiza abakurikiye The Flame 24 TV. Hari abasigaye bazo bibiri turangiza. umunsi numva ngiye kwamira ku ntebe isomo ry'ubuzima ni cyo ubuzima bwakwigishije numvisha yarambabaje byarambabaje, ni cyo ubuzima bwakwigishije none ubuzima bwigisha mu nzira zitandukanye bivanye n'izo umuntu agenderamo. Ubuzima bwanyigishije byinshi kandi buriya niba ari ikintu buriya ngiye ntajya mbere byarambabaza nka nicuza mvuga ati se kubera ko Imana yemera nk'icyo kintu kigashikira ku muntu ibisanzwe ikunda. Ariko buriya nasanze ibibazo akenshi buriya niba ari ikintu bavuga ngo ni isomo ry'ubuzima ni ibibazo ntabwo ari ibisubizo. Buriya ibibazo umuntu agenda ahura nabyo ni byinshi cyane, abitewe kandi nanone nabo abantu yitango ni inshuti ze babantu muziranye, kuko buriya umuntu mutari inshuti ntabwo yakurakaza bikagezaho wasanga ari ikintu uhora wibuka mu buzima bwawe, wenda ugasanga uramubabariye ko uhora ubyibuka. So rero ngewe niba ari isomo nagiye ngira rya mbere, umwana w'umuntu mugirira icyizere nk'umwana w'umuntu gikwiranye nawe. Ntukizere umuntu nk'uwizera. Ndafite abantu benshi numva nakwizera 100% ku buryo nubwo nawe mfite nk'igikapo kirimo nka miliyoni 10 nakimuhereza ati kinjyanire mu rugo. Ariko nanone umuntu ni mugari, hari byinshi umuntu yagiye anyuramo, wenda ntishimiye kuba navuga ariko byinshi cyane kabisa. So ikiganiro byinshi cyane ibyo no guhita dusimbuka. So nge hari ikindi kintu navuga ngo isomo ry'ubuzima wenda isomo navuga ngo nagiye ngira buriya mu buzima bwa buri munsi abantu twagiye duhura byitwa ko aribo bantu wenda
babasha kungirira umumaro cyangwa bari abantu kenshi mwagiye muhura utekereza ko ari abantu bashobora kuba bazagufasha mu buzima bwa buri munsi cyangwa se mu bikorwa ukora n'ibindi n'ibindi nagiye gusanga umuntu buriya agufasha cyangwa umuntu kubera umuntu mwiza utamenya ngo azava hehe cyangwa azaza mu buryo buhe akaza mu buryo butunguranye. So rero isomo rihari nuko nize guha agaciro buri muntu wese muhuye nawe, utitaye uko yambaye, utitaye uko asa, utitaye uko avuga, utitaye ku kintu na kimwe, ukamuha agaciro mbese kamukwiriye nk'umuntu ko ejo uba utazi aho muzahurira. So wenda reka guha urugero ruto ruri hafi 2019 December 2019 December I think kuko twumve bonane ya 2020 nayiririye okay ndumva ari 2018 ubu bibanza ari 2018 December niba hagati ya 19 na 18 hagati y'imyaka ibiri nakoze accident ikomeye ya moto ikomeye cyane ku buryo namaze amezi abiri arenga mu bitaro ndwaye. Sorry bas. Icyo gihe n'ubu sindakira neza, sinzi niba sindakira neza n'ubu ndakivuza. Icyo gihe nari mfite umuntu numva ko ari wa muntu wankorera buri kintu cyose kabisa, umuntu uba wizeye ubona ko ari neza nta kibazo. Uyo muntu icyo gihe nkora accident ni mu bantu ba mbere nabashe kuvuga ngo bahamagare. Baramuhamagaye avuga ko wenda mu minota itarenze 5 aza kuba bagezeho. Icyo gihe ngene nari meze nabi byatari n'abantu bafashe phone barambaza turahamagara nde wenda tuvuge ko wagize accident. Niyo muntu wa mbere natekereje niyo bahamagara. Ariko byumve ko mu bantu natekereza ntanahamagaye nibo bangezeho ubwa mbere, abo nahamagaye babantu uje gusanga baraho babandi nyene wita ngo nabarara. Seriously njema agaciro umuntu ko yaba ari kose, mfite ibintu byinshi ntagenderamo wenda nubwo ndi umuhanzi, mfite ibintu byinshi ntakunda. Mu magambo make wanashima n'akabari nge sindanagakunda pe. Nge ikirori ahantu kiba kiri ni home kabisa. Nge n'abantu kenshi ntumira ni mu rugo na brochette mu rugo, sinzi nge sinyakunda no kubwira umuntu ngo tujye mu kabari. Ariko byumve nuriya muntu ukunda bya bintu nge ntakunda, muha agaciro kuko bivanye na rya somo ry'ubuzima nagize. Narinze ngera mu bitaro atarangira, narinze mva mu bitaro atarangira. Wowe wari wizeye. That's it. Kugeza n'uyu munsi ntarakugeraho. Byageze hasohoka n'igihugu wenda yabonye akazi hanze y'igihugu, aragenda tutanasubiye tutongeye no guhura. So rero aho niho nagiriye isomo. Babantu ku ruhande ubureba uzi ko nta kintu kimwe mwahuriramo, uzi ko ntaho mwahurira, wa muntu usanga sinzi reka mbivuge mu buryo bwo kuvuga yaba atari level yawe. Wa muntu ubona ko nta kintu kimwe cyabahuza, ukaja gusanga niwe aje nka marayika murinzi. Tugiye kwa muganga nibwo nabashe kubona inshuti zanjye. Hari umuntu ubona mufitanye bwa bushuti bwo kuba mwasangira byo musangira gusa, kuba yumva cyafite akaguhamagara mukajya ahantu. Hari abantu bafite ubwo bushuti bwonyene, ariko nibwo nabashe kubona inshuti z'ukuri. Hari ababeshi bambaye hafi, babandi waje gusanga tutaganira, usanga udaha agaciro, ugasanga niwe ukubereye umuntu muzima ari gukora ibintu atawundi muntu wabigukorera kabisa. So ngerera isomo nahakuye rya mbere nuko buri muntu wese uko ari ugomba kumuha agaciro ke, utitaye yambara uku, asekuku, ateye uku, avuga gutya. Icyo nugikora kabisa uzaba ukoze umuti. Inzira zose uzasanga ziharuye tu. Nicyo abwira abarundi bakunda umuziki wawe? Icyo nabwira abarundi n'abanyarwanda bakunda umuziki wanjye kabisa, bakomeze kumushyigikira. Buriya
imbaraga zanjye ziva mu zanyu. Ziva mu zanyu kabisa. Buriya munsi niba naba nkora video nkayipostinga ntagire n'umwe uyireba, ikamaraho ibyumweru 2 nta n'umwe urayireba, sinakomeza kurimba nabivamo. So bisobanura ngo iterambere ryanjye kugera kure kwanjye byose biteze mu maso ya mu maboko yanyu tu abafana ya. Dedino, reka tugushimire ko twakiriye neza hano ni mu rugo kwa Dedino. Twakiriye neza n'ubutaha nizere ko abakunzi bawe ni bavuga ati kuri The Flame 24 TV turakeneye wa musore uduha inama nk'iza duhaye uyu munsi, nta kabuza uzongera ukaza cyangwa se ukadutumira tukaza tukagusanga hano ukongera ukaduha ikiganiro cyiza nk'iki ngiki. You are welcome bro. Imbuga nkoranyambaga. Karibu kabisa anytime you want, wanaza hano tukazasangira niba ari byo kurya niba ari byo kunywa tufite time. Ariko je utanongoye nkuko wanongoye. Namuguye igitumo. Igitumo zo gitumo zanyu umunsi mwari muzaza usanga umuntu afite igikoni kabisa akakuguye igitumo nayo makuguru ugasanga niteguye atari igitumo hano akaba ari njukugwa gitumo. Muzakomeze tu. Dusoza rero uvuga imbuga nkoranyambaga ukoresha kugira ngo abakunzi bawe bajyamenya ahantu bagushakira ndo witsimbye munsi ya kamera. I'm Dedino Kinubi. Niyo mazina nkoresha kuri YouTube channel mu Kinyarwanda Dedino Kinubi. Uko nyene Dedino Kinubi mu Kinyarwanda. Kinubi cha kinyundo gishwanyaguza kimene ibibuye nyene biba bikomakomeye handi biba byanze nyene rimwe gusa. So niyo nkoresha search kabisa muvana kantu ubwiraho gutya ugahita umbona, then urangije ukore subscribe, then kore naga comment kutu video twanje nyene. Ntabwo biba ritegeka ariko byose rimo muko yari. Thank you so much. You don't use Instagram, Facebook and Twitter? Okay, IG yanje nayo nuko nyene ni Dedino Kinubi. Facebook Dedino Kinubi. Okay. Twitter I don't like to use Twitter. Okay. Nasanze ni ibintu birebire politike cyane bose birebire. Nabonye cyane abantu bayikoresha cyane ari abantu bakora ibintu bya politiki, ba president, ba ministre, ibintu bya gutyo. So si nkunda gukoresha Twitter kwe. Peace up rero naho butaha. The Flame 24 TV lights your way. Follow your dream. It's on YouTube. Woo-hoo-hoo.